Reka mbabwire ngo uyishime Imana no mu bihe bikomeye. Ubuyigurije amashimwe none. Nubwira ubuhisha ahantu hakomeye abakristo benshi batigeze bahishura kubera ko Imana ntabwo icuruza ntabwo igira biro de change umurimo wayo ifite ni wowe nanjye ku manywa na nijoro igitondo n'ikigoroba reka mbabwize ukuri bene data genda ufate cya kintu umaranye imyaka myinshi wagerageje gusengera ngo gikurweho kikanga ucyandike ukirambike imbere yawe ushimire Imana uko bukeye n'uko bwije uyibwire ngo nubwo utarabikora ndabizi yuko bishoboye ahubwo n'isaha yawe itaragera ndagushimira ko utarabikora kandi uzi ko bikwiriye kandi nongeye kugushimira ibyo wakoze nibyo byari bikwiriye hanyuma ugihe iminsi